Hello my friends, ndabakunda cyane. Nizere ko muri hose mumeze neza. Nkomeje gushimisha inshuti zacu zikomeza kudukurikirana kuri channel yacu ya Mahum Best TV. Nizere ko ibintu byose biri mu bigenda neza kandi nshimira n'abatanga amakomenti ku makomenti yanyu mwaduhaye, ndabashimiye cyane. Kandi nanone mbwira abantu, hari ukuntu umuntu abona video ariko akumva hari ikibazo yasigaranye, ntabwo ari byiza ko wasigaranye ikibazo kandi mu by'ukuri wabonye video utanditse comment hasi. So ntukagire ubwoba cyangwa se ngo ube wagira ngo ikibazo cyo kuba hajyaho izina ryawe. Oya, njye ntabwo nita ku mazina, ntabwo ndeba amazina, ahubwo iyo nje gusubiza ndasubiza gusa ukiyumvamo, kuko ukumva ko ari cya kibazo cyawe wabajije, cya igisubizo cyacyo cyaje. So rero ntabwo ari byiza kuba ufite ikibazo wumva ushaka kwibaza cyangwa se ikindi kintu kikubangamira mu buzima bwawe ukumva ntiwakibaza, ntabwo ari byiza. Rero ugomba kwandika comment ukakivuga tukakigusubiza, kuko ntabwo nta muzamenya ngo ni runaka wakibaje ikintu kibazo. Kandi nanone niba hari video ushaka gusanya inshuti yawe, nakubwira ukanda share kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza, kandi mukubiza mu supporting ku muntu rero si cyane byacu bwa mbere. Ku muntu mushyashya ndamubwira ukanda subscribe kugira ngo ibindi byose bizajya bikurikiraho bijye bihita biza muri telefone yawe utiriwe ujya gushakisha nta kibazo. So byose bizajya biza, urajya uhitamo iyo ushaka kureba kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Kandi nkomeje kubashimira mwebwe mwese mukomeza kudusapotinga muri rusange, ndabashimiye cyane. Uyu munsi nategura ikiganiro cyiza cyane kandi cyiza kivuga ku bintu ugomba kumenya mu gihe muri gusomana n'umukunzi wawe, cyangwa se mu gihe muri gusomana n'undi muntu. Ubwo gusomana mvuga ni deep love, mu gihe biri deep, ntabwo ari kwa kundi gusomana gusa. Nibuka ko nababwiye amoko yo gusomana gusa, ndi kuvuga ni ya bizu muhana n'umukunzi wawe, ya yindi muhana n'umukunzi wawe mu gihe urugero mu gihe ukora mpuzabitsina, cyangwa se yandi kugira ngo byumvikane, ni ya bizu mushobora udakora hari abantu, ya yindi mukora muri babi gusa hiheranye. So rero ngiye kubwira ibintu ushobora kumenya mu bijyanye no gusomana. Abenshi rero ntabwo babiha agaciro, nta rwo usanga babyitaho, ariko mu by'ukuri gusomana ni ikintu cy'ingenzi kandi wagakwiye kwitaho. Mu gihe ufite umuntu mu gikorana, mu gihe ufite umukunzi, ni ikintu wagakwiye kwitaho ukamenya ko mu gihe wakimukoreye neza ni ikintu cyiza cyane. Kuko nakubwiye ko gusomana nabyo biri mu bituma ubushyuhe cyangwa se ubushake bw'umubiri w'umuntu bwiyongera. So rero ugomba kubikora neza kugira ngo bigende neza. Kandi hari n'umuntu ugukundira, ushobora kuba gukundira uburyo cy'umusoma aricyo kintu agukundira kuko ubizi. Abenshi rero barabinegrija kumva ko gusomana nyine ni ibintu biri aho ngaho, kumva ko ni ibintu atanakwitaho, ni ibintu bisanzwe mu buzima, kumva ko ni ibintu nta bwenge bubamo, ntaki akumva ko nyine ni ibintu biri ahakora gusa bikarangira, kumva ko yabirangije. Ariko mu by'ukuri kugira ngo ushimishe uwo mukundana, uwo muri kumwe mu rukundo, hari ibintu ugomba kwitaho kandi ukabimenya bijyanye no kuba mwasomana, uburyo ki wasomana. Ikintu cyo nakubwira cya mbere ugomba kwirinda mu gihe uri gusomana n'uwo muri kumwe, ugomba kwirinda ikintu cyo gusomana n'umuntu ugahita ushaka gufata ururimi, ntabwo ubyo ari ikintu cyiza cyane. So niba uri gusomana n'umuntu rero ntabwo byiza kwirukira ku rurimi, ahubwo nkuko nakubwiye ikintu cyose ni step by step. So ugomba rero kwanza mugahana bizu mukaryana iminwa mbere yo gutuzana ururimi. Hari umuntu usanga abikoze mu kavuyo ari guhita yirukanka ahubukira guhita afata ururimi, ntabwo ari byiza cyane. Ikindi kintu nanone ugomba kumenya cya kabiri, niba uri gusomana n'umuntu ukagira ahantu ho gukoresha ururimi, bikoresha birambuye nyine, ubikoreshe neza, apana guhita ukuramo gukuda ugira ururimi rwawe igihe kitari cyagera utari warangiza, uwo muntu atari yabyumva neza. Oya, ahubwo ibintu byose bikore gake gake kandi ubikore neza. Ikindi kintu nanone ugomba kumenya rero, nta mbaraga zijyamo mu gihe gusomana n'umuntu, nta mbaraga zijyamo. Baravuga ngo bizu nziza ni soft keys, nyine bizu nziza wiyoroheje, nta mbaraga, nta byo kwirukanka, ugasanga umuntu uri gukurura iminwa yawe cyane, ugasanga umuntu uri gusomana, ariko hanze uzasanga umuntu iminwa ye yabye cyangwa se yashijutse cyangwa se yabaye umutuku mu gihe ari gusomana n'umuntu. So rero biba byiza cyane rero niba usomanye n'umuntu ukabikora gake, ntabwo ari byo kuvuga ngo gushyiramo imbaraga kuko ntabwo biba byiza. So rero kugira ngo wereke umuntu ko ubishaka cyangwa se wabikoze neza, ntabwo ari ugushyiramo imbaraga, ahubwo ubikora gake gake kandi utuje. Ikindi kintu nanone nakubwira, mu gihe muri gusomana n'umuntu ntabwo ari ngombwa kuba ukanuye umureba. Oya, ntabwo ari byo, burya ntabwo biba byiza. Ahubwo wowe urahumiriza ugasinzira, nibyo bimwereka ko mu by'ukuri uri gutekereza kandi washyize umutima ku gikorwa muri gukora.
ntabwo nabwo usabona ari gusomana barebana amaso bakanoranya amaso oya ahubwo hari ukuntu ureba muntu mugiye muri gusomana n'umuntu mukamurekeye aho hari ukuntu murebana mu maso mwegeranye mutari gusomana ariko mu by'ukuri mugiye muri kujya mu gikorwa cyo gusomana n'umuntu akona ukoze ibyo ntiyaguseka so rero ni byiza ko uhumiriza amaso mugahumiriza amaso imitima yanyu ukaribwirana mukabwirana mwegeranye ariko maso muhimirije kugira ngo utekereze ku cyagikorwa mu by'ukuri uri gukora burya biba byiza cyane ibyo nuno ndikubwira nkubwirana ibintu ugomba kumenya mu bihe cyo gusomana ugomba kumenya kandi ukitaho mu gihe ufite umuntu mujya musomana cyangwa se bigenda gukundi kuntu so ikindi kintu nano nakubwira kijyanye no gusomana uburyo bira ntago ari byiza gusomana n'umuntu ukamuha amacandwe yayo mu kanwa ntago yari byiza hari iyo tubwo urugero ikintu kiyagucitse rimwe biragucitse amacandwe yawe urayamuhaye ariko ntago ibintu uzagira akamenyero mu byukuri kuko bizatuma wa muntu musomana akwinuba ntago bari byiza rero niba ufite amacandwe menshi mu kanwa ntago ari byiza guhumura amacandwe yawe yo mu kanwa hari usanga arabigize ingeso ukabikora rimwe ukabikora akabikora gatatu ibyo bintu bituma mu by'ukuri umukunzi wawe akurambirwa akakurambirwa akumva ko mutakunya no gusomana kandi uzabona ugiye gusoma umuntu akagusomye gusa agahita akuraho ntabwo biba ari byiza ikintu nanone gusomana ntabwo biba byiza ubitekereza ku bindi bintu bisaba ari byo nyine ushiraho umutima ukobwa atsengiye gukurikiza hiki hari ukuntu ujya gusura nk'umukobwa aza kugusura niba uri umuhungu ugasanga uravuga ati uyu mukobwa nugambye gukora imibonano mpuzabitsina se nimusoma buriya nkore hehe bigende gute ese nitwa neza gusomana ndahita nkora iki ndamwambura imyenda dukora imibonano mpuzabitsina ndabigenze ute gusa niba uri gusomana n'umuntu tuza umutima wawe utuze wumve ko icyo gikorwa uri gukora kuko ni hanze uzasanga nawe niba kuko uri kumusoma neza kandi byakugiyemo uzasanga bya ndi utatekezaga ko byaba ugasanga byabaye ugasanga umusanzwe mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina cyabaye kuko mwakoze icyo cyo gusomana neza ntabwo ibyo ndiro zatekerezaho ngo mbe mutwawe harimo ibintu byinshi kuko ati singiye gukurikiza hiki se mukore gutya na gutya iki niki oya ntabwo biba ari byiza niba gusomana n'umuntu musome utatekereza ibindi bintu utatekereza ati bigiye gukurikiraho gutya na gutya ibiki n'ibiki ikintu nanone rero ugomba gusoma gukora mu gihe ujya gusomana n'umuntu ntabwo biza gucamo igikorwa cyo gusomana ukavuga ati sheri harakana niyo ngiye kukubwira oya ntabwo ari byiza niba mugiye gusomana n'umuntu musomane wumve ko ari igikorwa hakwa kundi uzi ko niba mukora mpuzabitsina utagomba kwicamo yatangiye no gusomana niba byatangiye ntabwo ari byiza kubicamo uvuga ati hari ikintu nibigiye kukubwira hari ikintu nshaka kujya gukora hari ikintu gukina gutya oya ntabwo biba ari byiza niba muri gusomana reka musomane muri aho ngaho imitima yanyu yose ituje ibyo ushaka kumubwira yego ntaho mbiye ngo byibagirwe gusaza kubimubwira nyuma bizirikane bimubwire nyuma gusureke igikorwa kibanze kirangire burya ni ikintu cyiza cyane kandi gishimisha umukunzi wawe mu gihe abona ko igikorwa cyo gusomana ari ikintu witayeho kandi muri kumwe muri babiri so ikindi kintu rero nakubwira ugomba kwitaho mu gihe muri gusomana kunyunyuza iminwa y'umuntu ntabwo ari byiza buryo ntabwo ari byiza ukumva unanyunyuje iminwa yawe ku buryo wumva ugiye no gucika mu byari nakubwira agati ugasanga iminwa yawe mutwe cyangwa se byagenze gukira ngo gisore ni byiza rero kubikoze gake pana gushyiramo imbaraga nk'uko nagiye mbikubwira byose ntunyunyuze iminwa y'umuntu ahubwo ubikora gake gake ukayifata gake gake bibaho biba byiza cyane ikindi kintu rero nakubwira niba muri gusomana n'umuntu ni byiza gukoresha n'amaboko burya biba byiza cyane ntabwo ibyo rero kuvuga ngo niba ngiye gusomana n'umuntu nuko gusa tu urahagaze uri gusomana n'umuntu nta handi hantu kuko kwawe gushobora gukora oya ntabwo ari ikintu cyiza cyane mukore n'ahandi hose mukore n'izindi karese bibe byiza cyane musomane umukora mu mutwe mwahoberanye umukorakora ahantu hose so ni ikintu kiba cyiza cyane ntabwo ari byiza rero kuba wasomana n'umuntu umeze nk'igiti mu by'ukuri uhagaze gusa yumva umusomana ari mwe gusa iri gukora nawe nta kintu cyo cy'umubiri cyanyu kiri kubuja ntabwo ari byiza cyane rero ikintu nawe nakubwira ugomba gukora mu gihe muri gusomana n'umuntu ugomba kuba wizeye umwuka wawe ya ibyo bintu abantu benshi bakunda ugomba kubyitaho ugomba kuba wizeye umwuka wawe wo mu kanwa hari umuntu ujya gusomana n'umuntu mu by'ukuri ugasanga ugiye gusura tuvuge urugero umushyiri wawe yagusohokanye uzi ko icyo gikorwa kiri bube nta burosada wazanye nta n'ubuyigurire ntacyo urabizi neza ugasanga usabye salade y'ibitunguru cyangwa se ibiryo birimo tungurusumu nyinshi no icyo ntabwo ari cyiza kuko bibangamira umukunzi wawe niba ugiye gusomana n'umuntu rero
cyangwa se nibuze uko uvuye iwanyu uri umukobwa cyangwa se uri umuhungu uvuye iwanyu ugiye gusura umukobwa uziko muri bukora icyo gikorwa ni byiza ko ikintu cyambere ugomba kwitaho ugomba kuba wizeye umwuka wawe w'umukanwa ukaba wizeye umwuka wawe w'umukanwa kuko bitari mu bangamire ni kenshi uzasanga rero umukunzi akora ikintu abakunzi bakora ibintu byinshi bitandukanye ugasanga umukunzi wawe afite umwuka mubi mu kanwa kuko agiye isonza kubimubwira so ntuzategeze ko rero umukunzi wazabikubwira ngo witegereze ahubwo nawe ugomba kuba wizeye ukaba wizeye umwuka wawe w'umukanwa kuko se bino bintu bimeze gute na gute nabikora gute na gute ndiyizeye mu kanwa kugira ngo ataza kubangamirwa ku buryo buryo cyabimbwira ngo bigatuma ubugira umwuka mwiza kubyo ari wa muntu uzahora wifuza kuba yasomana nawe akumva ko atakwishisha akumva ko ni ibintu bimenejeje kuko hari igihe kenshi uzasomana n'umuntu niba ufite umwuka mubi mu by'ukuri mu kanwa bizamubangamira cyo ni ikintu kimubangamira cyane so iki ni ikintu none rero ugomba kwitaho mu gihe uri gusomana n'umuntu hari ibiryo nk'uko maze kubibwira utagomba kurya mu gihe uri gusomana n'umuntu hari ibyo utagomba kurya nka byo nakubwiye nyine by'amasalade cyangwa se ibintu birimo tungurusumu menshi ntabwo ugomba kubirya mu gihe uzi ko uri gusomana n'umuntu ntabwo ari ikintu cyiza cyane ugomba kubyirinda kugira ngo utabangamira mu by'ukuri wo mugiye gusomana ashaka kutabikubwira nk'uko nabikubwiye ariko mu by'ukuri wowe ubwawe ugomba kuba wizeye umwuka wawe w'umukanwa kugira ngo igikorwa cyo gusomana kigende neza ikindi kintu nanone nakubwira rero ugomba kwitaho mu gihe cyo gusomana kirazira kumera nk'igiti nk'uko nabikubwiye kirazira kumera nk'igiti ukasanga nta kintu kindi uri gukora kandi nk'uko mubizi ntabwo umuntu basomana mu kumara gusura amanuka ukamusoma ku mpanga ukamusoma ku josi ukamusoma ahantu hose ukamanuka ku maboko hose ukamusoma ntabwo byiza rero niba mugiye gusomana n'umuntu nk'uko nababwiye iyo bizu yayitanga mu gihe hagiye kuba igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina rero niba kigiye kuba ntabwo byiza ari guhora ahantu hamwe hose uramusoma ukorere karese hose nyine umusome biba byiza cyane kandi umukunzi wawe arabyishimira cyane ikindi kintu nanone gukomanya amenyo ujyana ibyo mugomba kubyirinda hari igihe bibaho nka agisida ariko hari igihe bibangamira umuntu cyane hari n'abantu bibangamira kumva gusoma n'umuntu mukozanyijeho amenyo nabyo rero ugomba kubyirinda ntabwo ari byiza gukozanyaho amenyo mu gihe uri gusomana n'umuntu ikindi kintu nanone nakubwira mugomba kumenya mu gusomana n'umuntu kirazira kumuruma hari abantu usanga basomanye bakamuruma ntabwo ari ikintu cyiza cyane burya niyo waryohewe niyo wumva ubyiyumvamo waryohewe n'igikorwa cyiza cyane ntabwo ari byiza ko wasoma umuntu ntabwo ari ibintu byiza so kirazira kuruma umuntu ukamuruma mu gihe muri mu gikorwa cyo gusomana so rero biba byiza cyane ikindi kintu nanone ugomba kumenya mu gihe murimo gukora igikorwa cyo gusomana kirazira kuba ufite iminwa yumagaye niba uzi ko icyo gikorwa kiri bube kirazira kuba ufite iminwa yumagaye kuko bibangamira cyane umuntu mugiye gusomana so biba byiza cyane iyo iminwa yawe niba uri kuba usizeho nk'akarabero cyangwa se ugashyiraho amacandwe mbere y'uko musomana n'uwo muntu so kuko rero kugira ngo bitamubangamira byose ugomba kubanza ukitegura mu gihe uzi ko icyo gikorwa kiri bube ukitegura iminwa yawe niba nta karabero kariho ukayibumbika ugashyiraho amacandwe kugira ngo iminwa yawe yorohe ugashyiraho amacandwe burya biba byiza cyane kandi biramushimisha ko iminwa yawe ntabwo iba yumye ntabwo biramugora ikindi kintu nanone rero ugomba kumenya mu gihe mugiye gusomana ntugatume umuntu musomana akurambirwa wumve ni ibintu byatinze ujya kandi mu by'ukuri nakubwiye ko ugomba kumenya buri mwanya n'igihe cyawo mu gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina iyo bizu rero bayitanga mu gihe bagiye gukora imibonano mpuzabitsina ni byiza rero ko ugomba kumenya umwanya wa buri kintu ntutinde utume ngo akurambirwe yumve ngo ni ibintu byatinze cyane kandi mu by'ukuri we yishakira gukora imibonano mpuzabitsina so rero ugomba kubikora ukamenya ko ari ibintu bigomba gutebuka bitagomba gutinda so rero ugomba kumenya uburyo cy'ubikoramo n'umwanya wabyo kugira ngo atakurambirwa ikindi kintu nanone nakubwira ugomba kumenya si ibintu bikomeye ugomba gutuza ukora relaxinga kumva ko ntabwo ari ibintu ugomba gushyiramo intambara ntabwo ari ibintu ugomba kumva ko utazi oya urabizi ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho kandi akenshi niba utabikoze hari ibyo byigira ku muntu muri gusomana akaba ariwe muntu byigira so ni byiza rero kurelaxinga ugatuza ku mutima wawe uri hamwe ukumva nta kintu na kimwe kikujennye nta kintu na kimwe ukumva irisoni uratuje urasinziriye nk'uko nakubwiye nicyo kintu uri gutekereza so rero biba byiza cyane iyo wumva muri wowe bikurimo ukumva ni ikintu ushaka ni ikintu utuje kandi wumva ko ni ikintu ushoboye ikindi kintu nakubwira ndi kugana nko ku musozo kirazira kumubaza niba wamusomye neza
ukabona niba murangije gusomana asisheri nagusomye neza oya ntago ari byiza kumushimira ako kanya wenda sushobora kuzanwa cyangwa message cyangwa ukamubwira nyuma mwarangije kuri mibonano mpuzabitsina ko kiraza kuzana amagambo menshi se ngo gusomana gutya na gutya ukabivugaho muri ako kanya mwari murimo no wowe tuza banzu tuze si byiza ko utumaza ati sisheri nagusomye gutya na gutya oya burya nabyo bishobora kumubangamira kandi bigatuma yumva bigufite isoni cyangwa se atazongera no gusomana nawe. Ibyo niyo nakubwiraga ni ibintu ugomba kwitaho mu gihe uri gusomana n'umuntu ukabyitaho kandi ukumva ko ari iby'ingenzi kandi ukumva ko ugomba kubitekereza. Kuko mu by'ukuri hari ikintu ushobora gukora nabi kikabangamira uwo muri gukora igikorwa cyo gusomana ntabikubwire nk'uko nabikubwiye ariko mu by'ukuri cyamubangamiye. So rero biba byiza cyane iyo wowe umenye ubwawe ko wati kino kintu gikoze cyabangamira uyu muntu nshobora kubikora gutya kugira ngo ntabangamirwe nshobora kubikora gutya neza kugira ngo ibintu bishobore kugenda neza. Ndagushimira rero wakomeje kunkurikirana kandi nkwibutsa gukanda comment hasi kugira ngo niba hari ikintu utasobanukiwe ubashe kugisobanukirwa cyangwa se ikintu cyose waba wifuza kumenya ube wakimenya. Bye bye, ndabakunda cyane na wotaha.